kuko ijambo ry'Imana ni irinyabuzima, ni irinyabushobozi, ubwaryo naryo ubwaryo ryifitemo ubushobozi. Ituyobore ikiganiro kidufasha gusobanukirwa na byinshi kuri Bibiliya, ariko tukabonera n'ibisubizo ku bibazo binyuranye by'ukwemera mu ijambo ry'Imana. Tubifurije ineza n'amahoro bituruka ku Mana umubyeyi wacu no kuri Nyagasani Yezu Kristu umwami wacu. Mwebwe mwese mukunda Patrice TV, mwebwe mwese mukunda ikiganiro rituyobore muri hirya no hino ku isi, muri mu madiyoseze atandukanye y'u Rwanda, mudukurikiye ku mbuga nkoranyambaga za Patrice TV. Mwebwe mwese mwahisemo kuyoborwa n'ijambo ry'Imana mu buzima bwanyu, mwebwe mwese mufite inyota yo gusenga mwifashishije ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana twaryifashisha dute mu isengesho? Twasenga dute twifashishije ijambo ry'Imana? Hari abantu ugira utya ukumva bakubwiye bati Imana yambwiye, Imana iba yababwiriye hehe? Hari abagira amasengesho ugasanga bafashe Bibiliya barayibumbuye bati Imana iduhaye ijambo. Ese ubwo buryo bwo guhitamo ijambo ry'Imana, bwo guhabwa ijambo ry'Imana, buraboneye? Ninde ufite ububasha n'ubushobozi bwo gusobanura ijambo ry'Imana, bwo kwigisha ijambo ry'Imana? Ese ijambo ry'Imana ni isengesho ubwaryo ryuzuye? Umuntu yasoma Bibiliya gusa akumva asenze? Yazirikana ijambo ry'Imana gusa akumva asenze? Twavuga iki ku masengesho dusanga muri Bibiliya? Hari Zaburi, hari Dawidi mu ijuru, hari n'andi. Ahura te n'ubuzima bwacu? Twayinjiza dute mu buzima bwacu bwa buri munsi? Ni gute ijambo ry'Imana ryayobora isengesho ryanjye rya buri munsi? Nizihe nzitizi nshobora guhura nazo mu gutungwa n'ijambo ry'Imana? Nasenga nte nifashishije ijambo ry'Imana? Muri iki kiganiro tugiye kurebera hamwe uko ijambo ry'Imana n'isengesho byahura. Tugiye kurebera hamwe uko twasenga twifashishije ijambo ry'Imana kugira ngo ubuzima bwacu burusheho kunga ubumwe n'Imana. Njye wabateguriye iki kiganiro ndi Padiri Alex Ndagijimana. Patrice TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Nkuko twavugaga rero mu kanya, ni ikiganiro rutiyobore. Tugiye kurebera hamwe uko twasenga twifashishije ijambo ry'Imana. Ni uburyo benshi bamenyereye mu mvugo ya Lectio Divina. Turifashisha by'umwihariko igitabo cyanditswe na Musenyeri Edward Sinayobye, igitabo cyitwa Lectio Divina, ijambo ry'Imana niridutungire roho. Lectio Divina, ijambo ry'Imana niridutungire roho. Turifashisha rwose iki gitabo kiza rwose kudufasha kumva uko dukwiye gusenga twifashishije ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana rikaba isengesho, ndetse n'isengesho rikavoma mu ijambo ry'Imana. Ariko munyemerere tubanze dusome ijambo ry'Imana dusanga mu ibaruwa yandikiwe Abanyakorosi, umutwe wa gatatu, duhere ku murongo wa 16 tugeze ku wa 17. Ijambo rya Kristo niribaturemo, risagambe rwose. Mujye mwigishanya kandi muhanane, mubigiranye ubwitonzi. Mujye mushimira Imana mu mitima yanyu, muyiririmbira zaburi, ibisingizo n'izindi ndirimbo mubwirijwe na Roho Mutagatifu. Ari byo muvuze, ari n'ibyo mukoze, byose mujye mubigira mu izina rya Nyagasani Yezu, abari we mwisunga, mushimira Imana Data. Iryo ni ijambo ry'Imana. Muri ijambo, Paul Mutagatifu arashishikariza Abanyakorosi kubeshwaho n'ijambo ry'Imana. Akanababwira ati ijambo ry'Imana niribaturemo. Ijambo ry'Imana niribaturemo. Ijambo ry'Imana niribayobore. Nirigira umwanya mu buzima bwanyu, nirigira umwanya mu buzima, mu mibereho yanyu. Akongera ikindi ati kandi mujye mushimira Imana mwifashishije n'ubundi ijambo ry'Imana. Kubera iki? Mujye mushimira Imana mu mitima yanyu, muyiririmbira zaburi. Zaburi ni ijambo ry'Imana. Muri Bibiliya dufite Zaburi 150. Ni igice kinini cy'ijambo ry'Imana. Ni ugusenga twifashishije ijambo ry'Imana. Zaburi ni isengesho riri muri Bibiliya. Si na Zaburi gusa dusanga mu ijambo ry'Imana, cyangwa se si ryo sengesho ryonyine dusanga muri Bibiliya, ahubwo ni isengesho rya Dawidi mu ijuru. Yezu Kristu yigisha intumwa ze gusenga, dufashe nk'ivanjiri ya Matayo, ndetse n'ahandi mu mavanjiri biragaragara. Ariko reka dutinde kuri Matayo.
ngo abigisha gusenga agira ati dawe uri mu ijuru. Isengesho rya dawe uri mu ijuru ni isengesho dusanga mu ijambo ry'Imana. Iyo dusomye igitabo cy'ibyahishuwe tubona amasengesho cyangwa se amagambo ahuye rwose n'isengesho tumenyereye nka uwa Imana Data, amagambo ahuye rwose n'isengesho tumenyereye cyangwa yandirimbo ya Gloria, donc gusingiza Imana biri mu ijambo ry'Imana. Tubona Yesu Kristo na wasenga dawe mutegetsi w'ijuru n'isi ngushimiye kw'ibyo wabishe abahanga n'abanyabwenge. Iyo dusomye ivanjili yohani mutwe wa 17 tubona Yesu Kristo asabira be asengera ati bose babumwe dawe nkuko natwe turumwe. Iyo tugiye mu isezerano rya kera tubona amasengesho atandukanye, tubona Musa asenga, tubona Esther asenga, tubona Dawuda asenga, tubona abanuzi batandukanye basenga. Ijambo ry'Imana rero ubwaryo ni isengesho ryuzuye kubera cyari isengesho ryuzuye. Iyo dusoma kandi tuzirikana ijambo ry'Imana biduha amahirwe yo kuba imbere y'Imana, biduha umwanya wo kumva Imana, biduha umwanya wo kubwira Imana, kandi bikaduha umwanya wo kunga umwe n'Imana tuganira nayo kandi dushaka ikishaka. Nicyo gisobanuro nyacyo cy'isengesho. Isengesho umuntu yarisobanura mu ngingo eshanu zoroshye kumva. Isengesho ni umwanya wo kuba imbere y'Imana. Ijambo ry'Imana rero ridushyira imbere y'Imana, ridutumirira kuba imbere y'Imana. Iyo tugiye gusenga mu byukuri tuba twitaba ijwi ry'Imana, rya jwi riduhamagarira mu ijambo ryayo, bya bindi dusanga muri Bibiliya, bya bindi dusanga mu nyigisho za Kiliziya. Hanyuma kandi isengesho turizi nk'uburyo bwo kubwira Imana. Iyo tuvuga Zaburi tuba tubwira Imana, iyo tuvuga isengesho rya Dawidi mu ijuru tuba tubwira Imana. Isengesho kandi ni uburyo bwo kumva Imana, Imana itubwirira mu ijambo ryayo. Ubwo ni uburyo bwa gatatu twasobanuramo isengesho, bikagira mu buryo bwa kane kunga umwe n'Imana, twungira ubumwe n'Imana mu ijambo ryayo. Ijambo ryayo iyo abantu baganira, iyo abantu banze ubumwe, iyo abantu bashyikirana, ijambo riraza rikaba nk'ikiraro kibahuza. Rya jambo ry'Imana ritubera nk'ikiraro kiduhuza n'Imana kandi rikatugeza ku cyo Imana ishaka. Ubwo rumva ko ijambo ry'Imana rifite umwanya ukomeye mu isengesho. Isengesho ritavomye mu ijambo ry'Imana, isengesho ridashingiye ku ijambo ry'Imana, hari ikintu kinini riba ribura. Isengesho ritavomye mu ijambo ry'Imana, isengesho ridashingiye ku ijambo ry'Imana, hari ikintu kinini riba ribura. Umuntu yakwibaza ati none se nkandi masengesho nka misa nayo misa n'ikoraniro rihebuje ry'abayoboke ba Kristo bakikije umusaserdoti bateze amatwi ijambo ry'Imana. Igice kinini kimwe mu bice by'ingenzi bya misa harimo gutega amatwi ijambo ry'Imana. Uramutse ugiye mu misa ntutega amatwi ijambo ry'Imana ukumva ngo uri mu misa gusa, kandi ijambo ry'Imana nta mwanya ryagize cyangwa se nta mwanya warihaye, nta gaciro warihaye, waba wibeshye rwose. Uramutse utwawe n'indirimbo yenda nziza cyangwa se na decoration nuko bateguye indabyo, ibyo byose ni byiza, ariko ntutega amatwi isomo rya mbere, ntutega amatwi rya kabiri, ntutega amatwi ivanjiri, ntutega amatwi omeri cyangwa se nyigisho y'umusaserdoti, hari ikintu kinini ubuhumbye. Ijambo ry'Imana ni isengesho, isengesho rishingiye ku ijambo ry'Imana. Mutisiye iyo tuvuga ishapure, ishapure cyangwa se rozari ni incamake y'ubuzima bwa Yesu Kristo na Mariya, ni incamake y'ijambo ry'Imana. Gabriel umutagatifu abwira Mariya ko azabyara umwana w'Imana, ni ijambo ry'Imana tuba tuzirikana. Bikira Mariya ajya gusuhuza Elizabeth umutagatifu, ni ijambo ry'Imana tuba tuzirikana. Abadukurikiye tubibutse ko turimo tureba isano iri hagati y'isengesho n'ijambo ry'Imana, ndetse n'uburyo dukwiye gusenga twifashishije ijambo ry'Imana, tuyobowe n'ijambo ry'Imana, tuvomye mu ijambo ry'Imana. Ayo masengesho yose tuvuga akwiye rwose kuvoma mu ijambo ry'Imana, kandi akadufasha mu gushyira mu bikorwa no gusubiza icyo ijambo ry'Imana ritwifuzaho. Hari umwitozo rero umenyerewe nka Lectio Divina, uzwi abahanga mu bya spiritualite cyangwa se mu buzima bwa roho bagiye batwigisha
gusenga twifashishije ijambo ry'Imana nkuko nababwiraga mu kanya turashaka kuganira ku buryo bwimbitse muri iyi minota dufite twifashishije igitabo cya Musenyeri Edouard Sinayobye muti rero uwo mwitozo umuntu yakora ate agasenga rwose yifashishije ijambo ry'Imana mbere yo kwinjira muri uwo mwitozo nyirizina gusenga twifashishije ijambo ry'Imana bisaba iki mbere na mbere bifasha bisaba kubanza kwitegura gutega amatwi y'umutima kwitegura gutega amatwi y'umutima iyo ufashe icyemezo cyo gusenga bifashishije ijambo ry'Imana urabanza ukavuga uti ndaba ikigamiriwe su kuvuga gusa su kuririmba gusa su gusakuza gusa ahubwo niteguye no kubanza kumva kuko akenshi iyo dusenga tugwa mu mutego wo kuvuga nabyo si bibi ariko tukabura ku kantu ko gutega amatwi yero haje mu kwitegura gutega amatwi hari cyo bisaba mu cyo bisaba rero harimo umutuzo ufasha gutega amatwi cyo ni cyambere icya kabiri icyifuzo cyo guhinduka icya gatatu ubwiroshye bw'umutima icya kane kwibohora ku byisi icya gatanu inyoto y'umuhate mu by'Imana icya gatandatu guhugukira ijambo ry'Imana ndabisubiramo kwitegura gusenga twifashishije ijambo ry'Imana cyangwa se tuvoma mu ijambo ry'Imana hari ikintu kinini bisaba gikomeye icyambere cyangwa se hari ibyo bisaba icyambere gikomeye ni kwitegura gutega amatwi kwitegura gutega amatwi nabyo bikadusaba imyitozo itandatu mwitozo wa mbere ni umutuzo ufasha gutega amatwi mwitozo wa kabiri ni kwigiramo icyifuzo cyo guhinduka kwa kenshi yo dusenga tuba tubwira Imana ibyo twifuza ko idukorera turarwaye idukije turakennye iduhe ubushobozi ibyo byose ni byiza ariko none iyo dufashe icyemezo cyo gusenga dushingiye ku ijambo ry'Imana kandi twifashije ijambo ry'Imana ni na ngombwa kwigiramo no gusaba nyagasani iyo nyota niyo ngabire yo guhinduka icyo ni cya kabiri kindi ubwiyoroshye bw'umutima Imana ihundagaza ingabire zayo ku bantu b'umutima woroshya umutima wa gikene kandi ujanjaguritse ibyo dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi mutwa 66 muhire Maria arabihamya ati yahanantuye abakomeye bakura ku ntebe zabo maze kuza abintamenyekana icyo nacyo ni ikintu cyangwa mwa cyo kwitaho ku muntu wifuza kujya senga yifashishije ijambo ry'Imana hanyuma rero hari no kubohoka ku byishi umuntu ntagengwe n'irari ry'ibyishi ntagengwe n'inyota ikabije y'ibyishi ahubwo akagira iyo nyota yo kwizirika ku by'ijuru hanyuma rero hakaza n'ikindi umuhate mu by'Imana ndimo ndasubiramo kugira ngo yende uwacikanywe yongere abyumve azirikane ingingo none rero hakabaho guhugukira ijambo ry'Imana iyo uhugukira ijambo ry'Imana nibyo Musenyeri Edouard atubwira iyo uhugukira ijambo ry'Imana uko bikwiye ukaryirunduriramo wese icyo giye kunga umwe n'Imana ku buryo busesuye biba byoroshye kuko icyo giye ukomeza kwinyagamburira mu rukundo rwa nyagasani gusenga twifashishije ijambo ry'Imana kandi bisaba ikindi kintu gikomeye cya kabiri kwiyambaza Roho Mutagatifu hari abasobanuzi babiri bizewe ba Bibiliya uwa mbere ni Roho Mutagatifu wa kabiri ni Kiliziya nahoze mvuga mu ntangiriro mbaza nti ese buri wese yasobanura ijambo ry'Imana yego ku ruhande rumwe kuko twese twahawe Roho Mutagatifu ufite Roho Mutagatifu yego ariko akanasobanura ijambo ry'Imana yifashishije cyangwa se mu murongo Kiliziya ibitwigishamo mu yandi magambo ni yego na oya utunze umwe na Roho Mutagatifu ntiyungu umwe na Kiliziya ntabwo ashobora gusobanura ijambo ry'Imana abasobanuzi babiri bizewe cyangwa se badufasha kumva icyo Imana itubwira mu ijambo ryayo ni Roho Mutagatifu ndetse na Kiliziya muri uyu mwitozo rero muri uyu mwitozo cyangwa se muri iki gikorwa cyiza cyo gusenga twifashishije ijambo ry'Imana ni ngombwa kubanza kwiyambaza Roho Mutagatifu amakoraniro y'abakarismatike ajya abikora ka mbere yo kuzirikana ijambo ry'Imana mbere yo gutega amatwi ijambo ry'Imana cyangwa se kurisangira ukabona abarangi bafasha akanya ko kwiyambaza Roho Mutagatifu ni byiza cyane no mu rugo nangiye umwitozo nawe ukora mbere yo gusangira ijambo ry'Imana n'abana mbere yo gusangira ijambo ry'Imana nabo tubana mu rugo cyangwa se n'utwashakanye tukabanza tukaba twaririmba indirimbo ya Roho Mutagatifu
kugira ngo Roho Mutagatifu aze atubere umusobanuzi. Hari n'abakora undi mwitozo mwiza na nyuma yo kurisoma bakongera kaba dirimba nk'indirimbo ya indirimbo ya Roho Mutagatifu bagatuza kugira ngo Roho Mutagatifu aze abafashe kumva ikimana ishaka. Iyo bitameze utabigenje utyo urisobanura mu maranga mutima yawe. Urisobanura uryerekeza mu cyifuzo wifuza kuryamo. Kuko hari igihe usanga nanone mu makoraniro umuntu agafata Bibiliya agatombora ijambo bamwe bakoresha kuritombora cyangwa kurihabwa ariko ugasanga aryerekeza mu cyifuzo we ashaka kurijyamo. Hari n'abamatsinda matoya asabira abantu cyane cyane amatsinda y'abakarismatike bakaba basabira umuntu bagasabana nyagasani kubaha ijambo ntacyo bitwaye ni byiza cyane ariko mu kurisobanura cyangwa se mu gushishikaza mu kugira icyo barivuga ugasanga barahengamira mu byifuzo bya wa muntu. Ibyo ntabwo ari byo. Ni ngombwa kureba ikijambo ry'Imana rivuga, ni ngombwa kugendera mu murongo uko kiriziri risobanura, ariko ni na ngombwa kumva icyo Roho Mutagatifu avuze. Ntabwo bivuze ngo nimba musabiye umuntu yenda ufite ubushomeri byanze bikunze ijambo ry'Imana ntabwo rigomba kuza byanze bikunze rivuga ko umuntu abonye akazi. Ijambo ry'Imana rishobora no kuza rimusaba gutegereza. Ijambo ry'Imana rishobora kuza rinamusaba kwihangana. Ijambo ry'Imana rishobora kuza rinamubwira ibindi. Mwibuke mu ijambo ry'Imana tubona kenshi Yesu Kristo amuzanira nk'abarwayi abahanzweho na roho mbi akabanza akababwira ati ibyaha byawe urabikijijwe kandi yenda bari bamuzaniye bari bazanye ubundi burwayi. Byo nabyo nibyo kwitaho. Ntitugahubukire cyane ngo dufunguye Bibiliya ngo ubw'ijambo tuguyeho ubwo ngubwo niryo tugomba gusoma tukirengagiza icyo Roho Mutagatifu atubwira, tukirengagiza uko kiriziri risobanura, tukirengagiza ubushishozi gushishoza gufatanya n'abandi gushishoza kumva ijambo ry'Imana ritubwira. Hakaba n'abandi bavuga bati Imana iravuze, Imana iravuze. Ese Imana ivugira he? Ibyo ngibyo mbwira abandi ko Imana ivuze imbwiye ngomba kubanza kureba nimba bijyanye n'ikijambo ry'Imana rivuga, bijyanye n'inyigisho za Kiliziya zivuga, bivuye koko kuri Roho Mutagatifu. Ibyo rero birakomeye cyane iyo umuntu atabyitayeho ayobya abandi. Roho Mutagatifu rero adufasha gusenga koko twifashishije ijambo ry'Imana. Wa mwitozo wa Lectio Divina turimo tushaka turimo kwitoza kwinjiramo ushingira naho ngaho kwemera gusenga twifashishije ijambo ry'Imana ariko tumurikiwe na Roho Mutagatifu. Nkuko Musenyeri Edward Sineyo byabivuga, Roho Mutagatifu ntiyamurikiye abanditse Bibiliya mu bihe bya kera gusa, no muri ibi bihe akomeza kumurikira usoma iryo jambo. Ibyanditswe bihinduka ijambo ribeshaho iyo Roho w'Imana akoreye muri nyirukuri soma. Tudafashijwe nawe, ni ukuvuga ngo tudafashijwe na Roho Mutagatifu, ntitwashobora kwifuturira byuzuye ijambo ry'Imana utubwirira mu ijambo, cyangwa se ntitwashobora kwifuturira byuzuye ijambo w'Imana utubwirira mu ijambo dusoma. Gusoma ijambo ry'Imana uko bikwiye bisaba ko Roho Mutagatifu abanza akatumurikira, kuko ijambo ry'Imana rihinduka ijambo ritanga ubugingo kubera Roho Mutagatifu, kuko ari we urituyemo kandi akariha n'igisobanuro cy'ukuri. Mu Ivanjili ya Mutagatifu Matayo dusomamo aya magambo ngo nimusabe muzahabwa, mushakashake muzaronka, mukomange muzakingurirwa. Munaki guyige yasobanuye intera za Lectio Divina ahere kuri ya magambo agira ati mushakashake mu gusoma, muzaronkera mu kuzirikana, mukomange mwifashishije isengesho, muzinjira mu musabano ndengakamere. Kugera rero kuri izo ntera cyangwa se ubwo buryo twakwifashisha ijambo ry'Imana mu isengesho ryacu, Roho Mutagatifu aba bifitemo uruhare rukomeye. Roho Mutagatifu adahari twayoba, twafata ya Bibiliya nk'igitabo cy'amateka, nk'igitabo cya siyansi isanzwe. Yewe hari n'abagera aho ngaho bakabavuga bati biri muri Bibiliya ni igipindi. Ntabwo ari byo, nuko baba batamurikiwe na Roho Mutagatifu. Ijambo ry'Imana ni ukuri, ijambo ry'Imana ni irinyabuzima. Gusenga rero tunifashije ijambo ry'Imana ni no gusengera mu cyizere cy'uko Imana itabeshye. Nimba ijambo ry'Imana ritubwira riti mukomange muzakingurirwa, musabe muzahabwa, gusenga dushingiye ku by'Imana yavuze ubwayo, yadusezeranyije ubwabyo, bituma dusenga nyine tumeze nka wa mubyeyi, wa mwana ubwira umubyeyi
yizeye nange kuvuga ngo unibutsa umubyeyi ibyo yamusezeranyije icyo rundi kintu gikomeye cyane muti twasenga dute twifashije rero ijambo ry'Imana ubwo tubonye ibyo dusabwa ubwo tubonye ibyo dukuye kwifashisha hari intera zinyuranye zidufasha muri rwa rugendo rwa lectio divina muri bwa buryo bwo gusenga twifashishije ijambo ry'Imana izo ntera rero zigera murenye hari nabatekereza eshanu tujye kuziganiraho mu magambo make tureba icyo zantera zadufasha uko twasenga koko twifashishije ijambo ry'Imana uko twasenga tumurikiwe n'ijambo ry'Imana izo ntera uko ari eshanu nizo tugiye kuvugaho mu magambo make ntera ya mbere ni ugusoma ijambo ry'Imana bizwi nka lectio rya jambo ry'Imana nshaka gusenga nifashishije nagize umwanya wo kwicara ahantu nateganyije ni mu cyumba cyanjye se ni mu kajarede ni mu busitani ni muri chapeli na handi hantu nateganyije gusengera nasabye cyangwa se hari umutuzo nashyize ibintu byose ku ruhande tari mu kavuyo tari mu kajagari naturije imbere ariko nanaturije n'inyuma ngafata bibiliya yanjye ngahitamo ijambo ry'Imana riza kumfasha gusenga rishobora kuba ijambo nahawe mu ikoraniro arikoraho lectio divina cyangwa se nkasenga ndyifashishije rishobora kuba ijambo rya liturgia cyangwa se isomo bazirikanye mu misa uwo munsi rishobora kuba ijambo ry'Imana rindi yenda nshobora kuba ndi mu mwitozo wo gusoma bibiliya umutwe wo muri bibiliya cyangwa se igice cyo muri bibiliya runaka iryo jambo ry'Imana nahisemo gusenga nifashishije nkarisomera ahantu hatuje nkarisoma mu buryo bworoshye cyangwa se mu buryo busanzwe Yesu Kristo ubwe yatubwiye ko umuntu adashobora adatungwa n'umugati gusa ngo ahubwo atungwa n'ijambo ryose rivuye mu kanwa k'Imana ijambo ry'Imana rya jambo ry'Imana soma riba ririmo rintunga bibutse ko turimo twifashisha igitabo kitwa Lectio Divina ijambo ry'Imana niridutungire roho cyanditswe na Musenyeri Edward Sinayobye tukaba turimo tuganira ku buryo dushobora gusenga twifashishije ijambo ry'Imana muri iki gitabo haragira hati Lectio Divina ni uburyo bwo gusoma ijambo ry'Imana urishyizeho umutima ijambo ry'Imana kurisoma urishyizeho umutima ugasoma ukongera ugasubiramo amagambo wahisemo ugerageza gutahura uko ateye ushaka gucengera amabango shingiro n'isano ayo magambo shingiro afitanye n'ibivugwa muri ayo magambo yusoma wibaza icyo ayo magambo asobanura sibyo nsomye bisobanuye iki mu gihe dusoma ijambo ry'Imana tubihuguki hari amagambo dukora ku mutima kurusha andi ayo tukayatindaho usoma ijambo ry'Imana ashobora kurisubiramo inshuro zirenze imwe inshuro nyinshi rwose ni ngombwa kumenya ko iyo maze gusoma inshuro imwe inshuro ebyiri inshuro eshatu inshuro enye bitewe n'uko mbyumva genda nanibaze utubazo aya magambo asobanuye iki aya magambo yanditswe mu kiye gihe yari agamije iki gusoma ni ngombwa cyane yo rero uri musoma hari ibyo ugomba kwitaho ibyo ugomba kwitaho icya mbere ni ukumva muri rusange aho isomo rivuye ntushobora kumva neza isomo utumvise aho riba ryavuye icya kabiri ni ukumenya ni ukwitoza kumenya ngo cyangwa se kugerageza kumva ngo ibivugwa ibindi turimo dusoma byavugiwe byabwiwe bandi hanyuma rero isomo ririmo ni iri cyo ni cya gatatu bya bindi ndimo soma byubatse biti cyo ni cya kane icyanyuma kitabwaho mbere yo gutangira igice kindi ni gutandukanya ibitekerezo remezo ngenderwaho birashoboka ko mu isomo rimwe mu ijambo hashobora kubonekamo ibitekerezo byinshi ni ngombwa rero kumva ibitekerezo birimo kumva ijambo ry'Imana kumva ijambo ry'Imana gusoma ijambo ry'Imana no kumva icyo rivuga iyo nshaka gusoma gusenga nifashe ijambo ry'Imana ni ngombwa rwose gufata umwanya wo kurisoma no kuryumva kumva icyo rivuze hanyuma rero uwo mwitozo wo gusoma yurangiye hataho umwitozo wa kabiri kurizirikana meditation
wa mwitozo wa mbere wo gusoma ni lectio, mwitozo wa kabiri ni meditatio. Nje kuvuga ngo ubwa mbere nasaga nkaho ndimo njumvisha ubwenge gusa nkuryumva mu magambo asanzwe muno mfasha akanya ko kurizirikana. Ahangaro niho nibaza ngo nyagasana arashaka kumpishurira iki, arashaka kumbwira iki, Roho Mutagatifu arashaka ko numva iki. Ni gutira ijambo ryamfasha gukura mu kwemera, agerageza ryo kurisesengura, agerageza kuricengera rya jambo ry'Imana ngamije kumva icyo rivuga ku buzima bwanjye. Mu kuzirikana ibyanditswe bitagatifu, umuntu arushaho kumva icyanga cy'ijambo ry'Imana. Birumvikana ko ubwenge bw'usoma uzirikana ijambo ry'Imana udashobora gufatira icyarimwe ingingo zose. Ni byiza gufata ingingo numva ifite ikivuze ku buzima bwanjye nkaba ariyo ntindaho. Si ngombwa gutinda ku ngingo zose zavuzwe muri iryo jambo nasomye. Muri cya gikorwa cyo gucukumbura ni ngombwa kumva igisobanuro nyacyo cy'iryo jambo ku buzima bwanjye ntabogamye. Ijambo ry'Imana noneho rero ndarireka rigatunga itoroshi mu buzima bwanjye. Rigatunga itoroshi mu buzima bwanjye. Twibukiranye ko gusenga twifashishije ijambo ry'Imana muri uyu mwitozo wa Lectio Divina, kimwe mu bigamijwe ni ugutega amatwi cy'Imana ivuga, gutega amatwi cy'Imana imbwira. Aha rero niho ndeka rya jambo ry'Imana rigatunga itoroshi mu buzima bwanjye, mu mibereho yanjye, mu mateka yanjye, mu buryo bwanjye bwo kuvuga, mu ndoro yanjye. Ibyo birakomeye cyane kandi ni ingirakamaro. Rya jambo ry'Imana nkarireka noneho rikagenda rimurikira. Twahereye kuri rya jambo ryo mu Banyakorosi umutwe wa gatatu bavuga, rivuga ngo ijambo ry'Imana ribaturemo. Nibaza ese koko ijambo ry'Imana rintuyemo, rituye mu mvugo yanjye, rituye mu bikorwa byanjye? Nkahibaza kureka ijambo ry'Imana rikamera nk'itoroshi mu buzima bwanjye. Ibyo bituma rero ibyo twasomye bihinduka, ijambo ry'Imana rihindura ubuzima. Dufate nk'urugero nko mu ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'Imuka misiri umutwe wa gatatu. Musasaba Uhoraho kumuhishurira izina rye, kumugaragariza uwo ari we by'ukuri. Yabajije Uhoraho ati, nibambaza ngo izina ryawe ni irihe, nzabasubiza ngo iki? Hari amasomo menshi yo muri Bibiliya akunze kugaruka kuri icyo gitekerezo remezo cy'izina ry'Imana na kamere yayo nyakuri. Hari aho Uhoraho Imana abwira Musa ati, nijye nyagasani Imana yawe wagukuye mu gihugu cya Misiri mu nzu y'ubucakara, mu gitabo cy'Imuka misiri umutwe wa 20. Aha rero niho ndeka ijambo ry'Imana rikaza rikwanyibutsa ubucakara nyagasani yankuyemo, ariko kandi rikanamfasha kubona ubucakara ndimo nifuza vurema cyangwa se nyagasani yifuza kumvamo. Umuntu utega amatwi ijambo ry'Imana uko bikwiye agera ku cyubahiro gikomeye cy'umuntu ushobora gusubiza umuremyi we, akaba anashobora guhita yimukira ku cyiciro gikurikiyeho muri rwa rugendo rwo gusenga no kuzirikana twifashishije ijambo ry'Imana, aricyo cyiciro cyo gusenga nyirizina twifashe rya jambo cyangwa se ibizwi nka oratio. Twibukiranye ko turimo tuzirikana, turimo turebera hamwe uko twasenga twifashishije ijambo ry'Imana, uko twasenga twishingikirije ijambo ry'Imana, uko ijambo ry'Imana ryatubera isengesho kandi rikadufasha gusenga nyabyo. Ni ikiganiro rutiyobore mukomeje kugezwaho na Padre Alexis Ndagijimana. Tufata akaruhuko gato turakomeza mu kanya. Pachis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Ni kiganiro rituyobore mukomeje gukurikira, turimo turarebera hamwe uko twasenga twifashishije ijambo ry'Imana. Turimo turareba intera, tugeze ku ntera zidufasha gusenga twifashishije ijambo ry'Imana. Intera ya mbere ni lectio, gusoma. Ya kabiri ni meditation, kuzirikana. Tugeze rero ku ntera ya gatatu izwi nka oratio, gusengera ku ijambo ry'Imana. Igihe umuntu asenga
agomba kuzirikana ko ari Imana ubwayo imuvugisha. Nyuma y'uko umuntu yakiri ijambo ry'Imana, na agomba kugira ijambo yigezaho. Aha rero ni nk'usoma ijambo ry'Imana yicisha bugufi, maze agashyikirana n'Imana mu isengesho. Abwira Imana kandi adahwemye gushakashaka Imana. Wabonye uruhanga rw'Imana, yumva ikinyotera cyo gusabana nayo kikiyongera. Gusenga twifashishije ijambo ry'Imana. Uko gusenga ugendeye ku ijambo ry'Imana bijyana n'uko umutima wemeye gucengerwa no kuzirikana no kumukirwa naryo. Iryo sengesho rishobora kuba igisingizo. Ijambo ry'Imana rigahinduka rikagufasha gusingiza Imana. Mbese nka buriya yudufasha ivanjiri ari ku mutwe wa mbere, umuntu yakumva icyo gisobanuro. Bikira Mariya agiye gusuhuza Elizabeth umutagatifu, ateze amatwi ibyo Elizabeth amubwiye, wahebuje abagore bose umugisha n'umwana ubyara asingizwa cyangwa se utwita arasingizwa. Ariko mbere hari ibindi Gabriel yari amubwiye ko azaba nyina w'umucunguzi, byakurikiwe n'iki rero? Nyuma yo kuzirikana ibyo byose, byakurikiwe no gusingiza Imana. Bikira Mariya ahise aterura ati, roho yanjye irasingiza Nyagasani n'umutima wanjye uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye. Aha rero niho nakwibaza nti, ngiye iyo maze kuzirikana ijambo ry'Imana, rinzamuramo isengesho rimeze rite? Rishobora kunzamuramo igisingizo, rishobora kunzamuramo inyota yo gutakambira, yo gusabira abandi, rishobora kunzamuramo inyota yo gusabira isi, yo gusabira abarwayi, yo gusabira abashonje. Ni irihe sengesho rinzamukamo iyo maze kuzirikana ijambo ry'Imana? Mutagatifu Agustini ati, niba ijambo usoma ryerekeranye n'isengesho, senga. Niba ryerekeranye no gutakamba, takamba. Niba ryerekeranye n'ibyishimo byo gushimira, garagaza ibyo byishimo ushimira. Niba kandi ryerekeza ku kwizera, baho mu kwizera. Niba rikwereka igitinyiro cy'Imana, gira Imana igitinyiro. Kuko ibyo uvumbura mu byo usoma nabigereranya n'indorerwamo yawe nyirizina. Gusenga rero twifashishije ijambo ry'Imana bishobora kuba isengesho yo gutakamba, ryo gusaba, ryo gusabira abandi, ryo gusingiza Imana cyangwa se ryo gushimira. Aho rero niho umuntu yinjira by'ukuri mu kiganiro n'Imana, amurikiwe na Roho wayo, agendeye ku magambo yasomye. Ibyo asoma bigatuma isengesho rye rimubera urumuri. Muri iki gihe niho ijambo ryaturutse ku Mana risubiraho. Ijambo ryaturutse ku Mana risubiraho binyuze mu isengesho. Iri rikaba koko ari isengesho ry'ukuri, kuko riba rishingiye ku byanditswe bitagatifu. Roho Mutagatifu akaba ari we soko n'ishingiro ryabyo. Akaba kandi ari nawe utuma rihinduka ijambo ritanga ubugingo kuba rizirikana. Isengesho rya Gikristo iteka rigereranywa n'igikorwa cy'Imana nyirizima. Ijambo ryazirikanywe, ryaririmbwe, rigeze ubwo rihinduka igisingizo cy'Imana mu butatu butagatifu. Mu gikorwa cyo gusenga hifashishijwe ijambo ry'Imana bizwi nka Lectio Divina, umuntu abasa naho atakimurikiwe n'ibitekerezo by'ubwenge bwe bwite, ahubwo akirundurira gusa mu Mana. Umuntu aryoherwa n'ijambo ry'Imana rikamubera urumuri rw'ubuzima. Murabyumva rero bavandimwe mukunda Pace TV, by'umwihariko abakunzi b'ikiganiro rituyobore, ko dukwiye gusaba iyo ngabire, iyo nyota yo gusenga twifashishije ijambo ry'Imana. Nyuma yo kurisoma, nyuma yo kurizirikana, tukanasenga noneho dushingiye kuri rya jambo. Kuko ngo riba ryabaye urumuri rw'ubuzima, rya jambo ryaturutse ku Mana tuzirikana, twazirikanye, rikanasubira ku Mana mu isengesho.
Mu gikorwa cyo gusenga yifashwe ijambo ry'Imana, umuntu abasa naho atakimurikiwe n'ibitekerezo by'ubwenge bwe. Niyo mpamvu rero kugira ngo twimvishe uburyo bwo gukora neza uwo mwitozo, ari ngombwa kureka Roho Mutagatifu akatumurikira. Amagambo twumvise muri Bibiliya, amagambo twazirikanye agahindura ubuzima bwacu. Hari indi ntera rero ya kane yo kwinjira mu mushyikirano n'ubusabane cyangwa se ubusabane n'Imana. Intera eshanu, intera ya mbere ni ugusoma rya jambo ry'Imana, intera ya kabiri ni ukurizirikana meditatio, intera ya gatatu ni ugusenga nifashe rya jambo ry'Imana, ariko no nkagera no ku ntera ya kane kwinjira mu mushyikirano ubusabane n'Imana, bizwi nka contemplatio. Ingirakamaro cyane kunyura muri izi ntera nimba dushaka koko kwinjira cyangwa se kunyurwa no kuryoherwa n'ijambo ry'Imana. Umushyikirano n'ubusabane n'Imana ntabwo ari ugutwarwa buroho nyirizina, ntabwo kandi ari ikintu twakwigezaho twebwe ubwacu gusa twishingikirije ibitekerezo cyangwa se imitekerezo y'ubwenge bwacu. Ni umwanya wo gusogongera ku buryohe bw'ijambo ry'Imana tuba tumaze kumva neza none igisobanuro cyaryo, nk'uko tubisanga muri iki gitabo cyanditswe na Musenyeri Edouard Senayobye turimo twifashisha muri iki kiganiro. Uhoraho ubwe atwiha mu ijambo rye, niuduha kumva ukuntu aryoha. Iyo tubizirikana twifashishije ijambo ry'Imana, birangiye twinjira mu mushyikirano n'ubusabane nayo, tugashyira ku ruhande ibindi byose bijyanye n'imitekerezo y'ubwenge bwa muntu. Iyo tumaze kuzirikana twifashishije ijambo ry'Imana, twinjira muri bwa busabane, noneho gukoresha ubwenge utekereza Imana ntiba bikiri ngombwa, kuko Imana ubwayo iba yibereye aho ngaho nyirizina. Ugeze kuri uwo mushyikirano abari mu rugendo rushingiye ku kwemera kubitagaragara, kuko agendera ku rumuri rw'ukwemera aho kugendera ku bw'ibigaragara. Ijambo ry'Imana ritugeza ku ntera yo kunyurwa n'Imana ubwayo, ku ntera yo kumva turi kumwe n'Imana ubwayo, yo kumva dukunzwe n'Imana ubwayo, noneho tukayirangamira. Kurangamira Imana bigatuma tunezerwa, kuko tuba turebera mu kwemera, tukareba umwiza kuruta bene muntu bose. Umwitozo wo kurangamira Imana ni umusogongero w'ibyishimo ndengakamere Imana izaduha mu bwami bwayo. Kwitoza kunyurwa n'Imana, kwitoza kurangamira Imana ngo ni umusogongero ndengakamere cyangwa se w'ibyishimo ndengakamere Imana izaduha mu bwami bwayo, igihe tuzaba tuyirangamiye tuyireba ukwira iby'ukuri. Ijambo ry'Imana rero rikagenda rikanezeza roho, rikanezeza umutima, rikatugira abantu bashya, tukumva tunyuzwe. Twibukiranye ikintu gikomeye twahereyeho, ko ibi byose bishoboka iyo umuntu yiyambaje Roho Mutagatifu kandi yakoze wa mwitozo wo gutuza ndetse no gutega amatwi. Iyo bitabaye ibyo ntabwo bishoboka, urarangara cyangwa se ukaguma mu bitekerezo byawe bwite, ntiwumve icyo Imana ikubwira. Turimo turaganira kuko ku buryo twasenga twifashishije ijambo ry'Imana. Tugeze ku ntera ya kane yo kwinjira mu busabane cyangwa se mu mushyikirano n'ubusabane n'Imana. Kurangamira Imana bituma tunezerwa no kuba tureba mu kwemera wa mwiza kuruta abandi, ugafata akanya gahagije ukishimira Imana, ukanyurwa n'Imana. Byo rero iyo birangiye tugera ku ntera ya gatanu, action, guhinduka cyangwa gushyira mu bikorwa ijambo ry'Imana. Aha rero niho tuba tugana ku musozo w'isengesho ryacu, cya sengesho
ritandukanye no kuba nubwo ridakura andi masengesho ritandukanye nuko najya mu ikoraniro tugafata amasaha abiri dusingiza Imana nabyo ni byiza ritandukanye yenda nuko nafata amasaha abiri mvuga rozari nabyo ni byiza nubundi buryo bwo gusenga lectio divina twifashishije ijambo ry'Imana aho ryaje mu ry'Imana ringeza ku cyo ngomba gukora nuko nkwiye guhinduka nsenze nifashije ijambo ry'Imana singere ku rwego rwo kugera ku gikorwa nkwiye gukora cyangwa se ibyemezo nkwiye gufata hari ntayire naba mbuze cyangwa se hari ikintu naba nkombye aha rero niho umuntu usenga yifashije ijambo ry'Imana afata ibyemezo mwitozo wa lectio divina tuba tugeze ku ndunduro igihe dushyira mu bikorwa ijambo tuba twateze amatwi byaba bituma ari kumva ijambo ry'Imana ariko ntiturikira mu bikorwa kuri ingingo bibiri iratubwira iti koko rero iryo jambo rikuri bugufi cyane riri mu kanwa kawe n'umutima wawe kugira ngo urikurikize igitabo kivugura amategeko mutwa 33 murongo wa 11 kugera kwa 14 ijambo ry'Imana ryigishijwe rikakirwa rikazirikanwa rigashyingurwa mu mutima nk'uko umubyeyi bikira Mariya yabigenje nk'uko tubisanga mu ivanjiri ku mutwa 2 murongo wa 38 mutwa 2 murongo wa 19 na 51 rikamurikira isengesho kiba kigomba gukurikiraho no gusanga umuvandimwe muri cyo ni jambo ry'Imana utwaye mu mutima nkuko Mariya yabigenje ajya gusura umubyara we Elizabeth ibyo bigamije kutugeza ku bikorwa by'imigenzo myiza umwitozo rero wa contemplatio cyangwa se contemplatio nturangirira mu isengesho urangirira mu bigaragara by'ubuzima ni ukuvuga mu mbuto z'imigenzo myiza igihe umanyura umugati w'ibyanditswe nari impuje ariko nakumenye ariko uko nakumenye niko narushijeho gushaka kukumenya nibuka abigishwa ba Emawusi nyuma yo kumva ijambo ry'Imana nyuma yo kwakira umugati bari banyumanyuriwe na Nyagasani basanze bagenzi babo ijambo ry'Imana rero tuzirikana dusengeramo rinatwohereza mu bikorwa bifatika mu gusanga abashonje mu gusanga abakene mu gusanga abarushye n'abaremerewe mutinizie nzitizi duhura nazo mu gusenga twifashishije ijambo ry'Imana kandi twazitsinda dute nzitizi ya mbere ni ugutekereza ko nta mwanya dufite turi busy dufite akazi kenshi ijambo ry'Imana tukariburira umwanya ni byiza ko iyo dukora gahunda zacu tunatekereza umwanya w'ijambo ry'Imana ni minota 10 15 20 ku munsi yo gusenga yo kuzirikana ijambo ry'Imana ya byashoboka ndi nzitizi ya kabiri no gutinya guceceka urusaku muri iki gihe muzana byumva no mu misa hari nge na padiri yenda arangije kwigisha cyangwa ikindi gice yagenye akaba yakwicara kugira ngo abantu bazirikane ijambo ry'Imana ukajya kumva ukumva umucuranzi ahise atangira gucuranga bihita bituma wa mutuzo upfa wa mutuzo urangira hanyuma rero ndi nzitizi ya gatatu ni ukujarajara mu myemere no mu madini bigatuma umuntu atemera ngo yicare ashinga ibirindiro mu kijambo ry'Imana rimubwira ndi nzitizi rero no gushaka gusenga hanze ijambo ry'Imana ariko no kutashakira ibisobanuro muri kiliziya ngo tunamurikirwe na Roho Mutagatifu hakaba n'inzitizi yindi yo gushaka ko ijambo ry'Imana rivuga ibyo dushaka
aho kugira ngo dusenge uko ijambo ry'Imana ribitubwira. Ibyo byose rero tugana ku musozo, igisubizo ni kimwe. Ni ukwemera w'umutagatifu akatuyobora kandi tugasengera mu kwemera kwa Kiliziya. Ijambo ry'Imana nirituyobore. Ijambo ry'Imana niritumurikire. Ijambo ry'Imana niribe koko isoko n'indunduro isengesho ryacu. Nibwo amahoro y'Imana arenze ikitubwenge cyose azasendera mu mitima n'ubitekerezo byanyu, mu bitekerezo byacu muri Kristo Yesu. Munyemerere ikiganiro cy'umunsi tugisubikira ahangaha, dukomeze tumurikirwe n'ijambo ry'Imana, dukomeze tuyoborwe n'ijambo ry'Imana. Maze ineza y'Imana isendere koko ihore mu buzima no mu mibereho yacu. Mwari kumwe na Padre Alexis Ndagijimana, ndabashimiye, yeza bishimire. Kuko ijambo ry'Imana n'irinyabuzima, n'irinyabushobozi, ubwaryo naryo ubwaryo ryifitemo ubushobozi. Ituyobore ikiganiro kidufasha gusobanukirwa na byinshi kuri Bibiliya, ariko tukabonera n'ibisubizo ku bibazo binyuranye by'ukwemera mu ijambo ry'Imana.